Mutoni Yosefu Alida, abashinzwe imibereho myiza y'abaturage mu mudugudu wa Rwampara. Uyu munsi twabasuye, umuvandimwe yatanze mituweli ku baturage. Ese abaturage bangahe bahawe mituweli, hanyuma uwazitanze ninde? Abaturage bo mwabahisemo gute? Murakoze. Twatanze abaturage 25, ngo twagiye tureba rero abantu bari hasi kurusha abandi, niho twahereyeho. Umuvandimwe rero Rasika adusaba ko yadufasha, turamwakira tumuha umubare w'abo baturage. Ni rwo rwego mureba ahangaha, yatuzaniye sheke yo kwishyura abaturage bacu. Ni ukuri birashimishije, ni byiza cyane, kuko sinahakana ko mituweli yari iri hasi, nubwo utari hasi cyane, ariko uko biri kose bije kunganira igikorwa twari turimo muri iyi minsi. Ni ukuvuga ngo iyi nkunga ije ikenewe byihutirwa cyane, biramfashije cyane nk'umuturage, nk'umuyobozi ubishinzwe wari umaze iminsi akangurira abaturage kwishyura mituweli ku gihe. Aka kanya rero biramfashije kuba mbonye amahirwe ngira ngo ubungubu bigabanije byibura umubare w'abantu benshi bari bahari batarishyura. N'umuyobozi yifashe umwanya wo kuganira n'aba bantu batari bishyura mituweli, bakubwira ko ikibazo ari Covid bagizeho ingaruka, hari imirimo imwe n'imwe batakaje yatumye batabasha kwishyurwa ubwisungane. Urakoze cyane, ikibazo cyiza cyane, kuko Covid ifitemo uruhare runini cyane, kuko hari benshi bari bafite imirimo yagiye ihagarara, ugasanga harimo gutera ibiraka no kugira ngo bibesheho. Gusa nk'umuturage ucumbitse, uribaza ko agomba gushaka ubushobozi bwo kubona aho acumbika, kubona ibyo gutunga umuryango, gusa kujya kwishyura mituweli ukabona biramuhenze. Iki gikorwa iyo kije rero kiba ari inyamibwa cyane, kuba kiba kigezweho, tukibuka umuturage ko ari gutyo bimeze, kuko tuganira kenshi umunsi ku wundi, tubana nabo umunsi ku wundi, uba ubona muva amaze hari uko bimeze, bidahagije ku buryo utabura kumufasha muri urwego. Yego, mu itangazamakuru akunze kumvikana bayobozi akubwira ko wenda kimwe mu bituma abaturage batihutira kwishyura mituweli harimo n'imyumvire. Birakorohera kumvisha akamaro ka mituweli wowe aho uyoboye? Njye biroroshye, babyumva cyane. Iki gice kiba gifata nk'icyaro cyane, cyumva vuba. Numva vuba mituweli arayumva cyane, kuko ibafasha igihe kinini kirekire cyane, kuko abenshi bafite abana, urumva umwana kugira ikibazo cy'uburwayi, aba mama batwite, usanga bayumva cyane kuko irabafasha. Nuko ari ubushobozi buke kenshi, ubundi baba babyishyuye. Hari benshi baba babyishyuye ku gihe, ariko kubera iki kibazo cyavutse cya Covid-19, hari benshi cyagize ingaruka. Iyo mubaze uyu munsi, mubona nibura porcentage y'abantu bamaze gutanga mituweli irangana iki? Biri hasi, niyo mpamvu byabaye ngombwa ko tujya mu baturage cyane kubakangurira iki gikorwa cyo kwishyura, tunarebera aho wamugani uko bimeze, twagira amahirwe tukabona abaterankunga. Hari n'igihe n'ubuyobozi bwacu budufasha bukatwaka imibare runaka yo gufasha abaturage, icyo gihe urumva biba ngombwa ko dushaka abaterankunga. Ubuyobozi bwacu bugatuba hafi rero kugira ngo tubahe iyo mibare y'abantu batarishyura. Mu by'ukuri babona ko ari impamvu y'iki kibazo cya Covid, nabo ntabwo bisanzwe kuri bo, usanga byarabaye ngombwa ko twifashisha abaterankunga hirya no hino. Tugize amahirwe tukabona umuntu nka Lariska, biba amahirwe cyane, bayunganiye Leta. Lariska, umeze ute? Turaho, turashima Imana. Muri Canada muratoshe iki? Nta kindi spesiyale, uretse ubukonje rimwe na rimwe buba bwinshi n'ubushyuhe bukaba bwinshi, ariko ubundi n'ibisanzwe. Icyorezo cya Covid kimaze igihe kinini cyane ku isi, hariya muri Canada murahangana nacyo gute? Kirakomeye, ibintu byarabaye rudobya, hari ubuzima bukomeza, hari ubundi bwahagaze kubera nyine Covid ku isi yose, ariko ubundi buhoro abantu baragerageza. Uyu munsi watanze mituweli, ariko utanga n'igikapu ku bana b'abanyeshuri bakiri bato cyane. Ni igitekerezo cyaje gute? Igitekerezo cyaje kubera ko muri bino bya Covid abantu bagize ingorane zikomeye, hari ababuze akazi, hari ababuze uburyo bushoboka bwose, nkavuga nkanjye kuba mfite amahirwe ngifite akazi, hari abenshi kagiye kagarashira, ngira amahirwe ndavuga ko nzataha iwacu, sinakora iki kugira ngo mfashe abantu batishoboye bahuye n'ingorane nyine zihuye na Covid, ndavuga nafasha abantu kubaha mituweli no kubaha ibikapu abanyeshuri, abana bajya kwiga, ababyeyi bagize ingorane bamwe na bamwe, imirimo birahagarara,
avuga cyo nabafasha n'iki kugira ngo abana bakomeze kwiga. Yego. Kubera iki wahereye muri umurenge nihuvuka n'abafite icumbi biti kubera iki? Yes. Nahereye kuri uyu murenge kubera ko ndi umuntu w'inyamirambo ni iwacu aravuga ati ujya gutera uburezi arabwihanza aravuga ko nzataha ndi Kigali nahera aho nturuka bien sûr nturuka Nyamirambo mu Biryogo hano hose ni mu karere ka Nyamirambo Biryogo rwa Mpara niho nturuka niho kavukira yego abana mwaganiriye bakubwiye iki abana bambwiye ko bishimye cyane ko nabahaye nyine ayo masoko y'ishuri abenshi bakanganiza bavuga ati bafite utubazo twinshi ariko ntabwo twose umuntu yaturangiza umuntu akora duke dushoboka abana barishimye kuri aya masakoshi bavuga ko baziga nyine nabo bakanyereka ko bize ko bishimye yego uzakomeza kubakurikirana cyangwa birangirira hano nabo nzakomeza mbakurikirane bamwe na bamwe yego si bose ariko bamwe na bamwe tuzagerageza turebe ibishoboka kugira ngo tumenye uko bameze kwa ko deja bamwe baturuka mu murenge tuzi ngo tuzabaza ku murenge ko abana bari kwiga nuko bimeze mu minsi ishize wanatanze ibiribwa ku baturage ariko se ibikorwa by'urukundo ni ikintu kuko ushaka gukora cyangwa se ndabije vuba ariko nta mpamvu yihariye yo gutuma uti reka nanjye ku byo ngira ngira amasagurira ni ibikorwa by'urukundo bituruka ku iki ni ibikorwa by'urukundo bituruka ko twese ntacyo twatanze kugira ngo tugirirwe ayo mahirwe makeya kuba umuntu afite akazi kuba yarashoboye kujya hanze nkavuga ati reka mfashe nkunda gufasha mu buryo bwose bushoboka ari ugutanga ubufasha bw'ibintu ari ugutanga information nk'ubu nanafunguye cano yitwa gufasha cano gufasha bivuze ko ushobora guha umuntu ibijyanye no amabwiriza ushatse no kuba konseye cyangwa gufasha ari mu mafaranga cyangwa ibiryo gufasha bivuze byinshi nuko umuntu ashobora kubona umuntu yaganiriza nk'umuntu ufite kabazo akakubwira ati wangiriye nama ngo gufasha bivuze byinshi rero ubwo byaturutse kubera amahirwe nagiriwe na Nyagasani Imana kuba meze neza ndashima Imana aho umuntu ageze nkavuga utuke mfite ndusangire n'abandi ni igikorwa cy'urukundo muri make mu myaka itambutse watume Diamond na Sheebah muri Canada byaje gute ushaka kwinjira mu muziki kuba tumwe byari byoroshye n'abanzi bakomeye muri East Africa byaje gute umuntu kuva kera nkiri muto nakundaga iby'imiziki nakundaga ibintu bishimisha abantu kuko ndi umuntu ukunda kugira gusabana nuko ndi muri Canada ko nkunda gukora ibindi bintu najyaga nkora ibitaramo bisanzwe bitaramo abantu bo muri Afurika gukora nka za Valentine's party ibintu nk'ibyo ari wowe wabyiteguriye washoye amafaranga yes ari njye noneho imiziki ya Afurika itangiye gukomera ndavuga ariko ni bande twazana muri East Africa nabanjirije kuri Kansime Anna wakoraga ama theatre nkurikizaho Sheebah Karungi Kansime wamwishyanga niba atari bako biragoye kuvuga ntago umuntu avuga muri business amafaranga biba bigoye kuko akenshi bamukorana nawe nka babiri cyangwa batatu ariko byari byiza kandi twaranezerewe hakurikiraho Sheebah Karungi hahita hakurikiraho Diamond Platinums nuko ubwo n'ubundi twari dufite izi gahunda nawe nyine nakoreye muri East Africa nabo twakoranye ibitaramo byagusigiye Dansi experience nziza cyane yo gukunda kwikorera no gukunda kumenya gufashanya nabo biwacu muri East Africa kugira ngo aho tuba turi hanze dushire urukumbuzi twumve ko turi kumwe n'abantu biwacu kandi no kujya ama experience no gukorana n'abantu batandukanye si turi nk'umudamu ukaba muri entertainment biba bigoye kuko akenshi abantu bumva ko ari gahunda z'abagabo gusa ariko njyewe I tried nkomeza kubikora nk'umudamu wikorera ku giti cye ni experience y'ubuzima ibintu byose ni byiza so far so good uravuga yuko iyo uri umudamu ubikora uri mu industry hari avuga uti birashobora gusanga ari gahunda z'umugabo izo challenge wigeze uhura nazo z'abantu aho yate se boni wasanga ushaka kuba inshuti n'akana kakurusha uko ugiye muri business wigeze uhura nabyo oya sindahura nabyo gusa nyine abo muba mukorana kuko ukorana kenshi n'abagabo hari ukuntu bumva ko umuntu w'umudamu adashoboye kandi igihe cyose abadamu barashoboye urumva bakumva ko bimwe na bimwe ari bigomba gukorwa n'abagabo gusa ariko as ukuntu njyewe nkora umudamu cyangwa umugabo nta cyabananira bashize hamwe cyangwa ashatse gukora ikintu ari umudamu wenyine byose birashoboka challenges ntizibura yego bari tudetaye dutoya ariko zibaho ariko ugakomeza nyine ugakora igitaramo cya Diamond ikibera muri Canada ugifiteho iyi shusho uyifiteho iyi memories yes
memory ni nziza cyane kubera ko twagize abantu benshi tutiyatandaga. It was a big event. Umubare twatekerezaga wararenze ibi bintu byinshi biraducanga kubera ko umubare wa mwishi atari twiyatandaga. Turaryoherwa yego byabonye inyungu ariko byari byiza pe nuko hahisazamo COVID bituma bigenda bigabanuka gukora ibitaramo ariko ubundi twagize mu bihe byiza pe. Yego. Mu bantu watumiye uwambwiye na munyarwanda numvisemo kandi nawe uri umunyarwanda. Utekereza kuzatumira umunyarwanda muri Canada? Cyane. Mbere ya COVID rwose hari n'abo twari twatangiye kuvugana ariko ingorane nyine ibintu bya COVID mwabonye ko byahagaritse ibintu byinshi muri rusange. Ubwo turacyagerageza umunsi bongeye gufungura tuzongera dukorane n'abantu b'iwacu bien sûr kuko two muri Canada abanyarwanda benshi cyane. Ibyo biri muri gahunda. Ubuzima ni busubira muri nk'uko bwari umeze mbere y'abantu basabana biri muri programme rwose. Bizakunda. Niba atari ibanga ni bande mwari mwagabiriye? Ntabwo twabavuga tutararangiza ngo tugirane contrat ariko barahari bari nk'abantu batatu. Abahanzi batatu b'Abanyarwanda. Cyane rwose harimo ibiciro ni byose twaramaze kubivuganaho neza. Hahita hazamo nyine COVID ariko ubwo twaba tuzongera dusubukura aho byari twari tugejeje. Yego. Njyamana kenshi abantu bategura ibitaramo usanga banashora amafaranga mu kuba ama manager b'abahanzi. Hari uwo mu isi ishize numvise mushobora kuba mugiye kuzakorana. Ibyo bigana nk'uko byaba bihari? Biba bihari ariko ntabwo umuntu yabivuga kuko bitarajya mu bikorwa. Igikorwa harya mu remezo si COVID mu Kinyarwanda. Biba bihari ntabwo umuntu yabishyira bitarajya mu nyandiko. Yego. Ndazisika ubuzima bwakwigishije iki? Ubuzima bwanyigishije kuba umunyakuri no kuba kubana n'abantu neza no kuba gutanga gushyira mu rukundo mu byo ukora byose kwa umunyakuri no gufashanya igihe cyose nongera gufasha ni byiza ko nta wishobora wenyine ubonye gake agasangire n'abandi bizatuma abantu twese tubaho tukabaho neza turi hamwe. Yego. Uyu munsi hari umwana w'umukobwa urimo arakureba arabona wabashije kwiteza imbere wabashije kurenga za challenges zo kumva ko umukobwa adashoboye. Ni iyihe inama umwana w'umukobwa wamugira? Yes. Inama najya umwana w'umukobwa ni ukumwumvisha ko nta kidashoboka igihe wowe ushyizeho umutima ukaba focus ukumva ko ntihazagira umuntu guca intege mu nzira duhura n'ingorane igihe cyose ariko don't give up ibintu byose birashoboka. Umwana ashyizeho bita gute ushyizemo ubushake n'umwete ibintu byose wabigeraho umwana w'umukobwa ntacyo atakora nk'icyo umuhungu yakoze. Nicyo navuga niyo nagira inama y'abana b'abakobwa bakiri bato kandi bige bashyire imbere ko ntacyo batashobora gukora. Murakoze cyane. Murakoze nawe.